RPF ibitekerezo byayo imikorere yayo kuye kurangwa nibyo bikemura ibibazo by'abantu benshi bitari uguhitamo ntabwo ari uguhitamo umwana wa kanaka ntabwo ari uguhitamo akarere umuntu aturukamo ntabwo ari uguhitamo bishingiye ku idini cyangwa icyo wita icyo ari cyo cyose RPF imigambi yayo aho ishingiye imizi yayo ni mu Rwanda ni ku banyarwanda bose nta gutandukanye failure to be able to identify who you are and what your best interests are and what serves your best interests is contributed to by this indiscipline that we keep talking about and pointing to every day. If you're not disciplined enough, then it will be difficult for you, for everybody, to come together to identify who we are and what serves our best interests. If you do not have ariko iteka tuba twikorera ntabwo dukorera abo hanze ugomba kumenya isi turimo ko yifatamo tugomba gukora ku buryo budasanzwe twebwe tukabyaza bike dufite umusaruro mwinshi tukamenya abo turi bo tukamenya wa interest n'ukuntu twazigeraho and look far ahead into the future.